wenda abantu bari kumva biliyoni 49 nibicemi neza amadorari uyu munsi. Boss wa Baba Group cyangwa se founder wa Baba Group, ariko tugiye kureba bimwe mu byamuranze prehistory background ye ishaririye umuntu wagerageje kwa kakazi ukakaura. Ya no rugero rwiza rw'umuntu wateye imbere binyuze mu gukora cyane kwe no kudacika intege. Twongeye kuguha ikaze mukunzi wa Shiloh TV ufunguye iki kiganiro Think Like a Billionaire and Become a Billionaire, ikiganiro gica kuri Shiloh TV nakura ndi yenyine mba ndi kumwe na mugenzi wanjye Charlotte Kanyange. Charlotte, wiriwe neza? Wiriwe neza. Umeze neza? Ndashimane cyane. Yes, tugarutse mu kiganiro Think Like a Billionaire and Become a Billionaire. Uyu munsi tukaba dufite undi mustar. Ni umustari muri politike, ni umustari mu cyo? Ni umustari mu bukungu, ni umustari muri politike ho gake, ariko by'umwihariko ni umumiliyoneri. Ari yigeze aho umuyobozi cyangwa nuko ari business akora zimugira? Yabaye umuyobozi, ariko umwe mu buyobozi yakoze bwari bushingiye kuri business yewe. Okay. Uwo mustari rero murabizi ko abantu batari bafunguye ikiganiro buriya cya Oprah bihute bajye kureba amateka ya Oprah uwirwa ukorana ibiganiro n'abastar uwo ari we ahahise. Hatwigishije byinshi abantu bakurikiranye ikiganiro cya Oprah, twabonye ko guhera hasi uguhera mu bibazo ariko ufite icyo ushaka kugeraho bitagukura bitakubuza kuzabaho. Bivuze ngo birashoboka ko nubwo wa struggling abingana gute, nubwo wanyura mu bintu bikomeye ntibibuza kugera hahandi nyine wagambiriye kugera, cyane cyane ariko iyo ukora cyane kugira ngo uhagere. Yes, iyo ukora cyane kugira ngo uhagere nawe ushyiramo uruhare rwawe hagati aho uri kumwe n'Imana. Hamwe n'Imana. Yes. Rero tuje muri studio za Shiloh TV tuzanye ndi mustari n'umuntu ufite icyo bita ukora ubucuruzi bwa online. Ni group of company afite akaba yarayitangiye nawe. Wenda abantu bagiye gutungurwa n'amateka ye. Abantu ndabizi muramuzi, ni umugabo ukomeye cyane bamwita JackMa. JackMa w'umushinwa. Yes, twageze mu Bushinwa rero abantu bazi ntaya Zhejiang cyangwa se abantu bazi Hangzhou, abantu bajya kurangura mu Bushinwa yaba bari mu Rwanda ubwo bazahita batubwira ibyo babonyeyo. Hagataho nawe wenda urenda kujyayo uzadusoreza Jack. Mushinwa nirinda kujyayo ndataza mbaha makuru. Yes. Reka dutangire kuri JackMa rero, tukaba tugiye kuganira kuri JackMa. Intego y'iki kiganiro no kugira ngo tuzamure ubukungu bw'abatuye isi. Uri mu batuye isi kandi ntago waremewe kubaho mu bukene, kuko Imana yishimiye iterambere ryawe, Imana yishimira success yawe kandi yakuremeye kugira ngo uzabe umutsinze. Reka dutangire kuri JackMa. Who is JackMa? JackMa ni muntu ki? JackMa ni umushinwa. Yes. Umukire cyane. Uragira uti umuke. Okay. Ngira ngo ni wa gatatu JackMa umugabo akaba yaravutse mu kwa cyenda ku itariki 10/1964 avukira mu ntara ya Hangzhou. Yes. Ariho mu Bushinwa nyine twari turi kuvuga, ariko by'umwihariko akaba ari chef wa Alibaba Group. Alibaba abantu benshi barayizi. Alibaba hari abantu bagura like product online, iriya Alibaba niwe chef wayo. Akaba afite billion 49.4 wibaza ayo mafaranga nawe. billion 49.4 z'amadorari. Menshi cyane z'amadorari. Yes. Wenda abantu bari kumva billion 49 nibicemine z'amadorari uyu munsi. Boss wa Baba Group cyangwa se founder wa Baba Group, ariko tugiye kureba bimwe mu byamuranze prehistory background ye ishaririye umuntu wagerageje kwa kakazi ukakaura. Ntiwihebe kuko uyu mugabo ni urugero rwiza rw'abantu bata akazi bakabura akazi bidatewe n'ubwenge buke gusa. Nta bwenge buke yari afite, kuko umuntu urumva ni tujye kureba amateka ye. Niwe muntu wazanye internet, niwe muntu washinze website ya mbere mu Bushinwa. Ubwo rero ntago ari uko yari afite ubwenge buke, ahubwo tugiye kureba ise kuvuka uri deforme, unanutse, utejuje physical appearance abantu bose bashaka, abo babose utari fiti. Bishobora kukubuza amahirwe yo kubaho neza mu buzima bwawe. Ese hanyuma yo kubura amahirwe ushobora noneho guhinduka undi muntu ukomeye isi yifuza, cyangwa ese isi yigiraho? Nicyo tugiye kureba. Yes, nicyo tugiye kureba. JackMa yahuye n'ibintu byinshi. Yahuye n'ibintu byinshi. Tunyarukiye kuri fails cyangwa se
ibintu byose yagiye agerageza mu buzima bikanga bikanga uyu muntu ushobora kuba uri kubigerageza nawe waka kazi ugerageza kwiga ukaba warabuze ishuri ariko urugero rwiza rw'umuherwe mwese itunze miliyoni 49 n'ibice 4 z'amadora ya Amerika billion nako naye nibeshye ni billion ni inshuro ebyiri ne billion oya okay ba abantu basome imibare barakumva batubwire gusa ndabizi kuyashya mu banyarwanda byagorana biragorana byagorana so reka twihute tujye kuhahise ha ha JackMa mu bintu byose yagiyageza bikanga JackMa rero reka duhere mu myigire yiwe agiye kugerageza kwinjira muri kaminuza ubwo wenda tubifate nko mu Rwanda kwa kundurangiza secondaire ugiye kwinjira muri kaminuza ya applying inshuro eshatu zose ebyiri aratsindwa iya gatatu nibwo yinjiye muri kaminuza no kuvuga ngo wenda twafata kuri abanyeshuri binjira muri kaminuza ya leta hari iki kizamini cya national senior 6 ikizamini cy'amashuri atatu yisumbuye gishikikwinjiza muri kaminuza mu Rwanda wenda niko twabifata ubwo yagikoze inshuro ebyiri aratsindwa wenda dufashe nabandi biga wenda nko kubigo bino byo mu Rwanda reka twamamaze ntacyozo akira urumva ibyo bigo hari ikizamini bakora ibizamini kwandika interview bya bizamini nyine ukora kugira ngo wemererwe kwakirwa mu kigo runaka kwakirwa muri kaminuza runaka nyine witwa umunyeshuri waho ibyo nibyo bibiri JackMa yakoze aratsindwa icya gatatu nibwo yatsinze no kuvuga ngo gutsindwa bwa mbere ugatsindwa bwa kabiri ariko ntuve ku ntego yawe yuko ugomba kuziga kaminuza never give up umwaka wa gatatu arapasinga yinjira muri kaminuza yitwa abayinjiye muri yashaka kwinjira muri kaminuza bita Hangzhou Teachers Institute uyu munsi yitwa Hangzhou Nomo University okay ubwo university ya mbere atsinzwe inshuro ebyiri ariko ahuzaho yinjiye muri kaminuza Hangzhou Nomo University uyu munsi niko yitwa reka tugaruke rero kuri arize arangije kwiga tugeze ku kazi rero ku kazi noneho ni bitangaza gusa cyane cyane reka ndi gukomeza nivujya mu Rwanda kuko dufite abantu benshi tuvuga ngo badafite akazi bari unemployed ego JackMa we ya applying inshuro mirongo tatu ya applying akazi kandi wa muri rejecting inshuro mirongo tatu yaka kazi bamubwira ngo no ujyana kavareta ujyana CV rejected kandi yariganye nabandi bagenzi be ariko aho ashyize document no ariko wenda twakibaza inshuro mirongo tatu zageze gute ku nshuro ya cumi kuki atacitse intege zo kongera kujyanayo mpaka ageze ku nshuro mirongo itatu bigaragara JackMa yari afite intego yo kuvuga ngo never give up cyangwa se ntabwo yavaga ku bintu kuko biba bigoye kuvuga ngo utsinzwe rimwe urongeye utsinzwe kabiri urongeye kugera ku nshuro ya 20 ndetse kugera ku ya 30 ariko finally hari icyo yavuyemo bishatse kuvuga ngo tugerageze twe kuva ku bintu birashoboka ko watsindwa uno munsi birashoboka ko utagera ku nzozi zawe no munsi birashoboka kuba kwimakaza ndetse inshuro irenze imwe ariko iva ku bintu ukomeza ugerageza yes ku nshuro 30 waka kazi ukakabura yakakaza kakabura reka tugaruke mu kintu twavuga mu Rwanda wenda mu gihugu cyacu wenda no mu bindi bihugu bibaho kwaka kazi uyu munsi isoko ry'umurimo ni ritoya yaba mu Rwanda ariko si niki umuntu yakora kugira ngo izo nshuro 30 zitazagera noneho. Ndazani ndasimugerera. Yes, ni cyo umuntu yakora. Wende twirefeye ku nkuru ya JackMa cyangwa se ku buzima bwa JackMa. Nubwo yagiye feringa izo inshuro 30 ariko yatendingaga cyangwa se yarwaniriraga kugera muri cya cyiciro avuga ngo sinzaba nkisaba akazi. Nibwo tuza kubona aho yagiye muri Amerika wenda turaza kubigeraho yiga icyongereza abona ko ni inkuru ndende gusa by'umwihariko nanone ya applying inshuro 10 muri Harvard Business School naho baramurejecting yes muri izo inshuro 10 rero ya applying muri Harvard University school nyine yo muri Amerika baramurejecting yari umwarimu arangije Hangzhou Nomo University
ariko yumva nyine afite yaranze cyongereza yumva afite ubushobozi bwo kuba yajya USA yakiga ariko rejected he got rejected bakamwereka ko nyine ba ni bya bintu ushobora kwibaza ndabizi ko abana benshi basaka bashobora kuba barangije kwiga kaminuza bashaka ama scholarship ariko inshuro ya mbere inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu inshuro icumi muri university imwe ntago ari university nyinshi we yari afite washaka baramwangira nuko ngo ntago ku nshuro ya gatandatu yibaje ngo ese kuki Harvard banyanga akomeza ya karindwi nabwo ntiyacika intege mpaka ku nshuro icumi turaza kubona ko atari uko yavuye ku bintu byo kwaplayinga ahubwo turagiye kubona muri izo nshuro icumi hari ibindi bintu byagiye yes byakurikiyeho kandi byiza kurusha uko kwaplayinga twumvishe ko rero no muri Harvard inshuro icumi bamwangiye reka tuze ku yakane ikindi kintu cyakane yaplayinze ibaze kwaplayinga yaplayinze ari abantu 24 bahabwa amahirwe yo gukora oh ni nko gukora ikizamini yes. Mvuge gutyo 23 baremererwa uwe umwe bara muri jacketing nagahinda gakomeye yes nagahinda gakomeye yagiye ari abantu 23 na bane barafatwa JackMa baramwangira ni ikintu gikomeye cyane kuri kumwe n'abantu bangana gutya kabari watahu nibaza ngo ese ninge mubi ese ndi umuswa mpamya neza ko na ne exam yashobora kuba yarafenze kuri interview ariko aba rejected akandi kantu rero ka gatanu kababaje KFC fried chicken egg ni fried KFC ni ya ni ubwo abantu bajya kurira muri KFC hari ya Remera ariko ni fried chicken something does so KFC ni company ikomeye y'umugabo Kiyosaki ya ifite amabranche menshi ku isi buri gihugu ishingamo amabranche no mu Rwanda irahari yageze mu mujyi wabo rero nko nka company ikomeye ishinga amabranche atandukanye noneho igeze mu mujyi wabo itanga akazi ariko JackMa barakamwe nago biba byoroshye ibyo byose ni ibituma umuntu ashobora kubabara ni ibituma umuntu ashobora gucika intege ni ibituma nyine umuntu ashobora kuva ku bintu ku ntego yihaye yes aho ngaho rero muri urwo rugendo ntibyarangiye aho ngaho yagiye kwaka igipolisi JackMa yari aplayinze ngo ahinduke umupolisi ariko baravuga ngo ni mubi yes yavutse wenda abantu babuze kubona ifoto ye akiri mutonya yari afite amagara mato yari umuntu yes unanutse cyane yavukiye mu muryango ukennye ntitwabura kubivuga ni umuryango ukennye cyane si uwo muryango ukennye cyane rero wakongera ubwo umuryango ukennye bishobora gutuma nyine n'ayo magara n'uburyo wenda adasana neza okay bavuga ati you are not looking so beautiful. Ntabwo ugaragara neza. Ntabwo ugaragara neza ntabwo uri fit mu gipolisi bamu rejecting kubera physical appearance. Ntagaragara nyine ntabwo bikwiriye. Ibyo ngibyo ntekereza ko Bosco ni kimwe mu byatuma ugira igikomere. Ye igikomere cy'ubuzima. Igikomere cy'ubuzima. Ariko umuntu ufite vision buriya ufite heart iyo bamubwiye nabe cyangwa iyo bamweretse igikorwa kirimo ipfobya ntabwo ababara mu mutima ahubwo arabareba akavuga ati kuko mutazi iyo ngana n'ubundi mufite uburenganzira bwo kuba mwavuga gutyo buriya hari n'igihe bakuri rejectinga cyangwa se ikintu cyo guhira niko nabivuga atari ukuvuga ngo ntabwo uri umunyamahirwe ariko atari cyo kintu cyawe nagariwe mugambi w'imana ndeka mbivuge gutyo ariko by'umwihariko nta n'ugariyo nzira wagakwiye kunyuramo ntekereza ko iyaza kuba umupolisi ahari byari kuri mita zimwe muri chance yagiye agira cyangwa se bara muri rejectinze biramubabaza ariko by'umwihariko yara proceedings ubu ni umuntu ukomeye ni umuntu twese twigiraho ni umuntu twese twifuza rero reka nyuma yo kureba failures noneho tugiye kureba success nyuma yuko muri rejectinze ahantu hose nyuma yuko yibaza nawe yageza ngo yibaza iki nyuma yuko nawe ageza wakibaza ikibazo ngo ese koko ndi mubi kuko bari bamaze no kubimubwira no kubona agendana na bagenzi be bose bakaba bafatwa we ntafatwe ahantu hose was even nimba yari aprodiganga ifoto ngo akagenda ku ifoto wenda ntiwamenya
So reka turebe rero success ku muntu ufite vision utagira ubwoba bwa hazaza kandi turebe success ku muntu ayitegura. JackMa tumaze kuvuga muri ibi bibazo byose yagiye ahura nabyo by'ubuzima, ibikomeye by'ubuzima byagukomeretsa wowe udakomeye, niyo mpa ngusaba kugira vision ugakomera mu mutima, ugakomera mu mutwe, ugakomera ahantu hose ku buryo umuntu wari we wese gukomerekeje umubwira ati nuko utazi yongana hari ibanga diri muri ngewe. Hari akantu nkunda buriya kavuga ngo don't judge the book by its cover. Ntugaye igitabo utazi kibiri urebye nyine how iyi gice cy'inyoma kugifuneka uko judging igitabo kukubonye cover yo. Yes, cover ukabona nta izina ry'umuntu author ntagurize abantu bari bo nyine abantu bose banditse kuri icyo gitabo ntago bazi wareba na content na title ukabona ntiryoshye. Ntu judging kuko ntubuzi ikirimo inside mu gitabo icyo impapuro zanditseho. Rero nturebe mugenzi wawe ngo mu judging kuko ntago zikiri imbere n'ahazaza he. Niba ari gusafaringa ntiwumve ko ari umutsinzwi n'abaribaho. Ntiwumve ko wenda yaremewe gutsindwa, ntiwumve ko ari ukubera intege nke, ntiwumve ko ari ubuswa, ntiwumve ko nta kintu ashoboye, ahubwo buri kintu ni igihe cyacyo. Yes, buri kintu ni igihe cyacyo. Yes, yes. Don't judge a book by its cover. Twagiye kuri JackMa rero na success ye n'uburyo yiteguye. Reka duhe uburyo yiteguye mbere yuko tugera kuri success uyu munsi. JackMa afite imyaka 9. JackMa urabona mu Bushinwa bibaye muri economic revolution, ubukungu buri kuzamuka cyane muri za 88 gutyo muri iyo myaka na mbere yaho. Rero JackMa afite imyaka 9, lecture umwarimu wabo mu ishuri rya primaire yababwiye ko yabonye abamukerarugendo kuri Hangs Hotel. Noneho JackMa we yumvise ko bamukerarugendo cyari gitangaza kubona abazungu baturutse mu bindi bihugu baje. Ibihugu bivuga icyongereza baje mu Bushinwa. Mu Bushinwa. So iyo hoteli wasanga ni nabwo yari cyubakwa cyangwa se tourism itari ikomeye cyane mu Bushinwa. So mwarimu wabo babwiye umwana yicaye yigira igitekerezo cyo kujya kwiga icyongereza ku bazungu. Akazi yatwara igare afite imyaka 9 akajya hafi y'abamukerarugendo kumviriza icyongereza. So icyakurikiye ni uko umwana yaje kumenyera, noneho n'abamukerarugendo kuko urumva bagendaga si bo bagarukaga, abagendaga si bo bagarukaga, wenda bambe bashobora kuba yarahuyemo n'ibikomere bya bintu nakubwiraga twavugaga, agahuramo n'ibikomere byo kumurijectinga, bamwe bakamuseka abandi bakazana racism. Ariko abamumenyereye agera bumenye kuvuga icyongereza ntago bamurijectingaga. Ntago bamurijectingaga kuko ho yabashaga kuvugana nabo, communicatingana nabo. Rero akaba ari naho haturutse izina Jack. Kuko yitwaga Mayun, iryo zina ry'Igishinwa rya Chinese batinye nyine ryabagoraga kurivuga ukuntu. Yes. Then bamwitira Jack. Kugira ngo baze bamuvuga ku buryo bworoshye. Noneho JackMa abatangiye kuzajya avuga icyongereza bigeraho yabaye yakunda kuganira icyongereza kurusha uko avuga Igishinwa. Urumva umwana afite na mind ifata vuba. So umwana wumvirizaga icyongereza akabivuga ariko wibuke yari papasi kuko yatwaraga igare aricyo kimujyanye. Yavaga ku ishuri agahita atwara igare yiruka ngo ajya kumva kureba ko areba mu cyarugendo bandi baje kugira ngo bavugane nabo icyongereza kuko byari bigoye kuba bagenzi be bavuga icyongereza mu ishuri. Yes. JackMa rero abakozi azi icyongereza. Ikindi kintu muri kiriya gihe mu Bushinwa nta cyongereza cyari gihari pepe, kuvuga ngo JackMa yajyaga kureba abakerarugendo kugira ngo yige icyongereza nuko nta na library cyangwa se inzu y'ibitabo byigisha icyongereza mu Bushinwa yari hari, ahubwo yari afite intego kuko yumvaga nyine agomba kumenya icyongereza, wenda dufate nk'abantu baba bagikunda ubu ngubu batakizi, birashoboka ko wakwegera umwe mu bantu utekereza ko yabakizi ukaba wamwigiraho fendefe urakimenya. Urakimenya kandi Bosco byamuhesheje amahirwe menshi. Ya tujye kureba amahirwe byamuhesheje akaye nayo mpamvu yinjiye mu ishuri ryigisha ry'abarimu kubera ko yarazi Teachers Institute. Ubu ngubu yitwa Hanguzunamo University. Rero twabivuga ko wowe utazi indimi kandi ukabona iyi si no kureba hazaza h'isi aho iri kujya ni ubwenge, cyo bita adversity quotient.
Adverse quotient ni ubwenge bwo kubasha kwiyadapta kuri situation y'isi. Rero kugira ngo usange umuntu afite adverse quotient iri high ni kubeshaho neza mwiza. Uko ushobora kuzi ko ubwenge intelligent quotient ubwo mu ishuri ariko ukazi ukabaho nabi ni n'urugero rw'abantu benshi. Ako adverse quotient ubwo bwenge bwo kwiyadapta kuri situation yose yo mwisi nibwo bufite agaciro mwisi cyane kurusha kuko ni nabwo abakire benshi bakoresha tuza bakire benshi batize tuza bakire benshi cyangwa abize bibihugu batigeze biga. Yes yes urugero Jacob Zuma twe kujya kure yes ni primaire ayoboye igihugu ugasanga yize kaminuza yigeze amashuri menshi yigeze ikingenzi ni adverse quotient yes muri wowe cyangwa se bwa bwenge nyine bushora kukubeshaho bwa bwenge bwo kwiadapta bwa bwenge bwo kwigira ku muntu bwa bwenge nyine bukubeshaho kuko wize ubikwiye kundi muntu. Yes nta ka video yigeze kubona gaca kuri WhatsApp ngo in the beginning nginge umugabo ari gusoma discours ari president bya muntu ari kubivuga ugwaraho yes abakabonye rero ubwo niho haturutse ni president utari warize kaminuza akaba atarazi gusoma ibintu by'icyongereza ashobora kubaza ururimi rw'abo ariko izo discours z'icyongereza zikamunanira. So rero adverse quotient wo uri kureba hisi yerekeza iadapt kuko isi ejo gurira bigusaba ikintu cyari cyo cyose ubona wakwigiraho. Yes imburi gutegura success imburi warateguye vision yawe ko ugomba kuzaba umutsinze ufite urwego uzageraho reba ababirugezeho bose bahari indi mibazi nibyo bavuga n'urwego bariho utangiye kwitoza utangira ubigira. Yes JackMa nawe yatangiye yitoza icyongereza tangira witoze binyuze mu kwegera abo bantu bazi icyongereza bakagufasha binyuze kufata internet ukiga twe twagiye mu mugisho uyu munsi ariho internet irahari weye byamusabye kujya kumviriza. So ubwo kara gacimo kugira ngo tubwire abantu gutegura ejo reka tujye kuri achievement uyu munsi rero. Ya JackMa yaje kugira amahirwe kujya muri Amerika, muri Amerika hari internet muri Amerika, bari bafite ama website muri Amerika, bari bavuga icyongereza, of course ni ururimi rwabo, ni mother language. Yaracyumvaga. Kandi yarasigaye cyumva ko yabikwiye kureba mu kerarugendo, agezeyo rero baramubwira ngo internet. Wibaze ko mu Bushinwa hatari hari internet, ubu ngubu ntekereza ko bakaze ku rwego rutangaje. Yes, uyu munsi barakaze. Ehe. Nibwo rero yamenye ijambo internet bamwereka internet ibikorerwa kuri internet barangije aramugagira ikintu wandikamo hano kuri internet urarebona ibisubizo ijambo rya mbere yanditsemo ni bia byeri ya yanditsemo bia ese buriya no kubera cyanditsemo bia niryo ryaje hafi ni yo yakundaga cyangwa paraxida simbizi neza ku wenda ariko ni nkubwo reka twe gutekereza byinshi ni ijambo ndaho ni ijambo yapfuye gushyiramo gusa yashaka kubona ese internet koko nkuko bari kuyimbwira irakora ese ibisubizo bya internet ni bihe hanyuma yo kwandikamo ijambo avaho ngahanamenye ko hari ikintu bita website kandi mu Bushinwa nta website nimwe yari hari arayikrea rero n'umushuti we abantu bari baragiye yari yagiye kureba yayohejwe na leta yagiye kuri government kuko yari sigaye yari umwarimu aso ayohezwa na leta y'Ubushinwa ajya muri USA yahuranye n'abafriend be ngo ati Jack this is internet iki ni internet aratungurwa bamwita website yandika website yanditse ijambo bia muri website hazamo German bia na American bia ubwo ni inzoga ya ubwo ni bia y'Abanyamerika ni y'Abadage ni y'Abadage asacinze China asanga nta kintu kiriho nta kintu kirimo kubera ko nta kintu cyari China related cyari cyanditse nta website z'abashinwa ziriho nta internet ni icyongereza cyabo kiri hasi bivuze ngo nta kintu cy'Ubushinwa cyari kiri online. So yes yibaza ikibazo hano haba ni ikintu cyo kwiga icyo bita nepotism na patriotism gukunda igihugu yahise agira ifuhiri waye kubera iki kubera cy'Ubushinwa budafite website yumva birana mubabaje ako kanya se abaza abwira mugenzi we ngo nanjye nafunga website y'Ubushinwa aribwo hahise havamo China Europe yari idashamaje yari mbi nyine bayishingiye aho ngaho ariko okay hari agree nyine yari mbi cyane ariko
ihari ubwo bamaze kwishinga rero bayishinze saa 4:30 yego ariko saa 6 n'igice bamaze kubona email nyinshi zaba investors bo mu Bushinwa nka kuriya hari abashinwa baba baravuye mu gihugu cyabo bakajya gutura muri Amerika bakajya gutura mu bindi bihugu cyabifite website iyo website ikimara gufungurwa muri ayo masaha agera ni nko muri abiri ni nkabiri yakiriye ama emails menshi avuye kuri abo ba aba China investors noneho rero opportunities ziza ryari icyo werekanye ubushobozi bwawe nibwo opportunities ziza yarayishinze amaze kuyishinga aba investors b'ubushinwa bo mu bushinwa babashinwa ba nta emails ntago bamubwiraga ngo tuguhibe kuko nta kintu cyari kuri website ahubwo bamubazaga ngo urinde ko dushaka kukumenya umuntu ushobora gushinga website y'abashinwa urinde y'abashinwa bwa mbere urinde ubwo akimara kubona izo emails kwanaliza situation urimo ukareba ko yaguhesha amahirwe mu bibazo cyangwa se mu bisubizo ibintu byose nikajye biducika tutarebye amahirwe twakuramo opportunity akima kubona izo emails nyinshi yese avuga ati iyi ngiyi yaba urubuga rwo kwamamazaho business company no kugurirwaho nibwo yahise agenda asubiye mu Bushinwa yaragiye yabwira umugore we n'inshuti ye abatangije company yakoraga yes ikora ibintu bya translation guhindura indimi urumva bobaye bazi yarazi icyongereza iwe yayizeye babashinze yo Hangzhou Heibo Translation Agency ni nkuko wavuga ngo ugashinga company izagi translating wenda ikinyarwanda ama document yo mu kinyarwanda ikayashyira mu cyongereza nabo rero bakuraga mu gishinwa bashyira mu cyongereza kuko JackMa yaramaze kumenya icyongereza mu gihugu cye ubwo rero amaze kumenya ku internet yagira umumaro mu gihugu cye then ahita tigeza ati niki nakora wibuka afite China Europe page yarafite ya translation company then ubwo business biratangiye aratangira yakoresheje yatangiye wibuke yagurije amafaranga umugore we n'inshuti ye na madorari 2000 nibyo batangije yes babatangije company ikora ifungura ikorera ikora ya website ifungura ama website yabandi nyine batangira rero kugenda babwira zindi company mu Bushinwa ati mureke tubafungure website noneho ageze website ya mbere bafunguye yaraje arabicaza arabwira ati Jack arabwira ati ngewe JackMa iyi ngiyi ni website ni website si byo nibiki uramuseka cyane bubaga nyine hari igihe uzana ikintu gishyashya new idea yes yes bakayita amazi bibi nyine biba musaba imbaraga nyinshi zo kubasobanurira akimara kuyikora baratungurwa ariko ikintu cyakurikiyeho ni iki usibye abantu bamubwiraga ngo ibintu byawe ni byiza n'abakiriya yabonaga cyari ikintu gishyashya abashinwa batakizi batumva n'agaciro kacyo ku makampani bavuga ati ibyo nibyo kuduhombya bivuze ngo igihe cyose uzazana new idea wenda ni new idea muri rusange nk'ubwo ngubwo yarazanye igitekerezo cya website mu by'ukuri mu gihe kirekire bari bubyungukiremo ariko byaramugoye cyane kugira ngo babyumve ko website ikenewe muri business yabo baramwaprocessingaga baramubwiraga ye ni byiza good work ibiki n'ibiki ariko by'umwihariko nta mafaranga yabonaga kandi buri munsi tuba dushaka ikintu dukora kandi kitwinjiriza amafaranga ariko kuri JackMa habayeho kwihangana ari nacyo twese dukwiriye kugira yes patience mu buzima hirakenewe kugira ngo tubashe kugera kure na JackMa urumva nawe arivugira ngo kuko kumbwira ngo ibintu byawe ni byiza byanteraga courage zo gukomeza gukora so yibanze kuri progress yes na inspiration kurusha uko yibandaga kuri product bari customers bari abakiriya bari abantu bazamugana kugira ngo nawe yunguke even wenda n'inshuti ze na madam niyo mpamvu uraguhitamo neza ari ibintu by'agaciro abakobwa nangwe basore muhitemo neza uhitemo umuntu wakugira uzakugira akamara igihe bigeze ushobora gufata amaboko intego yes intego zawe kugira ngo zigerweho kandi zigere kure yes kuko urumva bashobora kuba bari kumubwira nawe ati ibi bintu uzanye no kumwumva rega kuma amafaranga nuko wewe bafite iyindi mental capacity iri hayi
so baramwumvishe izo nshuti rero tugira mu buzima ujye urebeye si nshuti yanjye niyo idea irayishyigikira nshuti itagushyigikira muye niyo idea itatuma utajya ubona ishobora no kuzana amafaranga ngo igushoremo ikubwira ati rero aya mafaranga agenda uyakoreshe muri business yawe muri iki gitekerezo cyawe cyangwa se kuzana n'ibitekerezo ahubwo asanga ngo amafaranga ari kukabona anezerewe no kukumva n'ibitekerezo ufasha gusobanukirwa business ese like akagufasha mu mitekereze yawe birakorohera bituma nawe ukora wabashije kumenya ese nzahura n'ibiki kandi ufite umuntu uko ni nyuma urushaho gukomera yes ibyo bitekerezo kugufata mu maboko kugukomeza igihe ubona wacitse intege handi wageze hasi so abo ni inshuti zacu abo n'abagore bacu tunasaba ko wenda tuzatuyoborwa n'Imana by the way ariko nanone wowe warangije guhitamo basi nufunga iki kiganiro hinduke nimba bita utabikoraga ubu n'ubu umuntu utwara amafaranga umugabo cyangwa se umuntu utwara amafaranga umugore w'umuntu ushora amafaranga kugira ngo mwese mutere imbere gufatanya ubufatanye kugira ngo mwese muzamurane rero uwo ni JackMa kuri achievement uyu munsi afite Alibaba group afite ibe tabo group ibyo ni ibigo byose bye bikora business ikomeye mu Bushinwa kandi mwinjiriza amafaranga yes bitumye agera ku rwego rwa biliyoni 49 n'ibice bitumye yitwa umuherwe yes yeah intego y'ikiganiro kwa rukuvuga ngo gerageza we gucika intege twumvise ko JackMa mu byukuri yaratesetse mu bigaragara mu bifatika JackMa yabaye rejected inshuro nyinshi kandi mu mahirwe yifuzaga ariko ntago yigeze acika intege yarakomeje aragerageza uyu munsi turi kumwita umuherwe uyu munsi turi kuvuga amateka ye kandi by'umwihariko tumwigiraho babo JackMa ntekereza ko uzumva kino kiganiro wese cyangwa se n'umuntu wigeze usoma amateka ye azigira byinshi kuri JackMa mu buzima bwe bwite ya no rugero rwiza rw'umuntu wateye imbere binyuze mu gukora cyane kwe no kudacika intege yaba ni urugero rw'ese rw'umuntu uwo icyo bita patient na consistency yari ihanganye kandi ahozaho ntiyacika intege rero cushion the patience na consistency ni bibe intego yawe bibe ibintu bikurimo byo kugira ngo icyo uhuye nacyo cyose mu buzima ntikiguhungabanye yaba iyi COVID-19 crisis turimo ntiguhungabanye ahubwo dutekereze ngo ese ibihe turimo nihende kugana umuntu nagusuzugura wihangane kuko ntagazi ikikurimo mbere ntarugazi uzabawe don't judge yes book its cover don't judge book by its cover yeah. Kandi dusoye tuvuga ngo JackMa afite uruhare runini mu isi yaba inkunga ejo bundi yageneye Rwanda yigeze kugeneye inkunga Rwanda ku COVID kirimo Afrika yigeneye ibikoresho byo kwirinda COVID no na abaganga so umuntu ufata umugabane wose ubwo imbara Afrika Asia nayo yarayigeneye umuntu ufata umugabo ni wose akavuga ngo ibikoresho by'abaganga bazakoresha muri iyi COVID mu gupima bizatangwa na JackMa dukuvuga ngo afite uruhare runini mu bantu benshi kuko yahaye miliyoni 20 akazi abaturage b'Ubushinwa so ubwo uwo muntu turifuza ko wowe ubwa ufunga iki kiganiro wabawe utitaye ku bibazo bya byose uri gucamo utitaye ku buzima bwa rwo bwose ubayemo utitaye ku hahise hawe ahubwo ahazaza hawe bari buho hazajya hagutera ubwoba aguterwa na hahise hawe murakoze cyane turabakunda mwakoze cyane